Ubwo rero Magnifique wasabye gushima Imana ni uyu mukobwa uri aha ngaha, niwe wasabye gushima Imana, ariko yarambwiye ngo amashimwe ye nzayamuvugire. Ngira ngo murabona ko avuze, abasha kuvuga, ariko amagambo amwe ntabwo mwayumva. Niyo mpamvu yansabye nka papa we ngo nzamuvugire amashimwe. Ubwo rero hari ukuntu yari yabonye agafaranga, aravuga ati: "Nakuyemo ituro ry'ishimwe, mfite ibintu byinshi nshaka gushima Imana," atari ko wowe nka papa uzabimvugire. Noneho rero uyu ni umuryango rero waje kugira ngo umushyigikire muri iryo shimwe. Aleluya, aleluya! Icya mbere ashima Imana, arashima Imana kubw'ubumuga bwe. Yarambwiye ati: "Nubwo mugaye, ariko ndashima Imana. Hari abandi bamugaye kundusha baryamye batabyuka." Kandi twe nk'umuryango duhita tubyumva, kuko mu Imana hari ibyo yakoze kandi bikomeye cyane kuri we, kuko mu myaka 7 yari atarabasha kwicara. Mu myaka 7 yari atarabasha kwicara. Mu myaka 10 yari atarabasha gutambuka intambwe wenda zigera nko kuri enye, eshanu atituye hasi. Ariko ubu ngira ngo muramubona, yari atarabasha kuvuga neza, ubu aravuga, uretse ko amagambo amwe n'amwe nkamwe mutamumenyereye ntimwabasha kugira gute kuyumva, byanagera aho bikibana. Ariko yarambwiye ati: "Mfite ishimwe, Imana yankoreye ibitangaza, nubwo mugaye, ariko Imana yankoreye neza." Ishimwe rya kabiri, yarambwiye ati: "Ndashima Imana ko Imana ikomeje kutuyoboza umwuka wayo wera." Iryo naryo ni ishimwe ashimira Imana. Ishimwe rya gatatu ni uko Imana iturindiye muri ubu butayu, aha hantu mu gihugu cy'amahanga, ikatubeshaho. Imana ihabwa icyubahiro. Irindi shimwe aravuga ati: "Iturinda turyamye, dusinziriye, tutazi iyo turi, ariko ikatubera amaso, ikaturinda." Iryo ni ishimwe ashimira Imana. Kandi akavuga ati: "Iturinda kujya mu bitaro." Kuva twagera aha, mu myaka 10 tugiye kuhamara, harabura nk'amezi 2 cyangwa kumwe tukaba twujuje imyaka 10 hano. Aragira ati: "Mu myaka tumaze aha ngaha, nta muntu wo mu muryango wacu urajya mu bitaro." Iryo ni ishimwe ashimira Imana. Noneho irindi shimwe akagira ati: "Imana yarinze umuryango." Hari umuryango munini dufite muri Kongo, iriya aho bita za Minova, hariyo abatate, hariyo abashangazi, hariyo babyara babo, hariyo bakuru babo, bashiki, hariyo umuryango munini cyane. Kandi ibiriyo muri biriya bice namwe murabizi uko bimeze, amakuru murayumva. Akagira ati rero muri iyo fuyo iriyo hariya, arashima Imana ko umuryango uriyo n'abandi bari hirya no hino, ko nta n'umwe turumva wapfuye muri izo ntambara ziri hariya muri Kongo. Nta makuru turumva y'uwo zahitanye. Ayo rero ni amashimwe. Yambwiye byinshi, ariko mpitamo dukeya kubera umwanya wacu aba ari mutoya, nandika dukeya. Ariko arashima Imana. Imana ihabwa icyubahiro. 1, 2, 3.